Yego, ibihe byiza bakunzi ba Bwiza TV ndetse na bwiza.com. Turi kwa kabiri tariki 15 kwezi kwa kane 2025. Ikirere kimeze nabi, ubukonje ni bwinshi. Ndi kumwe na Meki Kayiranga, tuje mu makuru mu buryo bwa interview. Abenshi baravuga ati dukeneye no kuzakubona kuri Bwiza TV, ariko kuri live murambona, ariko kuri ubu buryo ngo bashaka kuzakubona ugaragara. Ubwo hano ukuntu twize mu Kinyarwanda twiga icyo bita indimi n'ubuvanganzo. Ndi umukina nkuru utagaragara, mba ndi mu nkuru ariko nkaba ntagaragara. Uri intuza bita behind the scene, mu husika mu isoni bita ni wahusika. Wahusika wenye haonekani. Ndi mu husika. Ari bamwitakiye ni hari intuza, hari Ngugi wa Tiongo. Pana wagiye mu bitabo. Hari Baba Sugu, akaba Baba Kierezi, na akaba na Baba ni Baba Kierezi, Baba Sugu, hakabona Baba abitwa gute ko ni bangaye muri mu buvanganzo bw'Igiswahili. Abakina nkuru ndabyibagiwe, ariko nzi ko mu buvanganzo bw'Igiswahili bameye kwego. Urumva rero ubwo nyine systeme dukoresha gemba ntagaragara mu nkuru, ariko ndi acting nyine ubwo numukina nkuru uri inyuma y'urubuga. Nuko nguko twabihisemo kubikora aha ngaha. Muri interview ntago ubundi unagaragara, ushobora kugaragara cyangwa ugahitamo utagaragara, ariko ntacyo bitwaye, kandi abakunzi babwiza ntacyo bibatwaye. Yego, ubwo rero Meki ndakwakiriye mu kiganiro, mbona ko kirimo amakuru y'urugamba, ari kubona ko noneho ni nka kwa kundi ngo amazi yahindutse umuntu yoge magazi. Intambara mu burasirazuba bwa Kongo ukigenda episode kuri episode, ubu hadutse imirwanire noneho yagaragaye nko muri operation ya nijoro hano i Goma, abaje kurasa defense ya 23 ibamo n'abapolisi kuri hoteli baje ku mamoto. Nyatari wangu, nyatari. Ndakwakiriye n'abakira abakunzi. Yes, urakoze Shwaboy, urakoze. Yego, nanjye nakiriye abakunzi bacu barimo Mahirwe, barimo Jean Marie, barimo Alphonse, barimo Gilbert, barimo Ramazan, barimo Gogo, barimo Christian, barimo Chondo, barimo Aisha, barimo Angwayire, barimo Habyarimana. Ndikwakira no mu bihugu byose tukamo ba Innocent Mugwaneza n'abandi bose mukunzi wa Bwiza TV wese ahanari. Ndamwakiriye nabo mvuze nabo ntavuze, abarimo Sam, abarimo Desire Kagura, Eric muri Denmark. Ndakira abakunzi wa Bwiza TV benshi cyane, barimo Patrick Nkunzi Bwami. Mwese muri gose turabaramukije, tubahaye ikaze mu kiganiro. Bwiza ni yanyu, natwe turabanyu, mudahe ntago duhari. Nuvuga ngo tugira icyo tumara, tukagiye dukora kubera ko muhari kandi muri imbaraga zacu. So rero natwe tukajya tuba imbaraga z'abantu badukurikira. Kwako amakuru nibwo buzima yashobora. Iyo dutanze amakuru abantu babasha kugira kuyabyaza umusaruro no kucyo yakoresha. Numva twatangira amakuru yacu, kwakiriye abantu nyine abakoze subscribe batarayikora, buze ntavuze bagakuba bose, mwese turabakiriye, tubaha ikaze, tunababwira ngo uruhare n'urwanya kugira Bwiza ikomeze itere imbere, ikore na komenti zabo na share no like turazikeneye cyane. Buriya hari abantu babikora, haba zazimbi ziza zivuga ati mwebwe ngo murasabiriza, mwebwe muzongera kuvuga iki? Byabikurya batubwira ngo jyewe bambwira ngo nzongera kuvuga iki, ngo ari n'uwambwiye ngo ariko Meki ngo narakubwiye ngo uzishime nyuma. Ubwo abanyurira koko, kandi nk'umunsi yemeye tifata Goma ntago namubonye. Mbere yajyaga amenagura tuzishime nyuma, yarambwe ngo uzishime ngo uko intambara ngiye kubasanga i Kigali. Ariko naramubwiye ngo ntibyashoboka rwose, Kigali byo ntibishoboka. Nandi Gisenyi ntibyaborohera. Yagushe twababwiye ko natwe twese ko duhari kandi nzi ko nta twasiga byose, ariko u Rwanda rukagira amahoro. Icyo cyo rwose ntigishoboka. Ese nukuvuga ngo nkuko za ntumwa zasize byose zigakurikira Yesu. Twese nibyo birenze n'izo ntumwa kuko u Rwanda nitwe.
Rwanda nitwe kandi Rwanda nibwo buzima siroga yacu iravuga ngo nta warusenya ndeba oya kirazira bishoboka twebwe tubimenya bataranabitekereza ubwo rero ibindi bajya bigira yuko shabare gatwe tumenya byinshi hari tumenya abantu benshi bataranabizi tutanabibwiwe twibwiza icyo gukora rero abantu bavuga ngo yabimbwiye tunga yakunda kwimbwira nyine kanjomba ati muri uzagusanga i Kigali utasikia moto ntabwo mutinya ntabwo ninyumurira n'uwambwiye ngo wewe nanduguye yako wewe tutawashika batatutoshe wapara kimi utapata moto ubwo abimbwiraga turi muri Nyiragongo turi Nyiragongo ndavuga mimi nakusubiri tunataka kubatumia bombe ngo zadutuma Skoy so uri he ntigaramye hano mu kibuga cy'indege cyagomba ejo nari nyicaye kwiba ari ibintu njya nibaza nkavuga ni kweri yewe tuvuga ibintu bifite facts bifite n'ibimenyetso wenda rimwe tuba tunazi rero ntago rwose bishoboka nta kibazo bimbwa nyine abantuka bagira ngo mwese ndabakunda n'abanyanga mwese ndabakunda uranyanga se kutazankuraho ndi twese ko ntawe uzatura muze twigendesha bo abantu gusa abakunzi babwiza batwihera amafaranga dutera inkunga rwose ukomeje kwiga mu dutera inkunga dufite kamera dushaka kugura ntoya na transmitter mukamubona amakuru nk'ibisanzwe ariko mukabona wenda nibura hari uburyo natwe tutavunitsemo cyane bitworoheye uburyo mwabigenza telefone 0788 55 40 10 0788 55 40 inkunga yawe irakenewe cyane twageshwa bo inkunga yabo irakenewe Meki duhera hangaha hatwegereye duhere muri Goma ubona ko ijoro umujyi wa Goma ubutagata ku manywa rwose usa neza ariko ngo ijoro ryaho ryabaye imberenge ijoro rya Goma ryabaye imberenge ubona ko abantu iyo saa 12 n'igice zigeze saa moya amasasa atangira kuvugira impande zose zigiye zitandukanye buri abantu batuye zose ni impande zimwe na zimwe abantu batuye ahangaha hano za Petite Barriere haro nabonye isasu ryagwiriye mu gikona tece ubona ko ari danje riramukomeretsa se ryaje ryacitse intege kwa kunda abantu batoraguraga amasasu nyine ubona ko amasasu rwose muri Goma kandi muri kwa kwezi kwa mbere 23 w'igifata Goma nta masasu wumvaga so urebye neza aba bantu babazarendo FRDC na FDL bamaze kwiorganizinga so ngo muri iki gihe MV3 maze yarafashe umujyi wa Goma bamaze kwiorganizinga bashaka kuba taravuze ngo wenda turaba ku misozi nini ariko aho bari mu mazu bafite telefone zirakora kiraje umujyi wa Goma gifatwa burya nta telefone nyinshi ntago telefone zakoraga harimo n'ama network atarakoraga ariko uyu munsi abantu bafite telefone zarazikoresha WhatsApp barazikoresha bashaka no gukora groupe zabo bahuriye ubwabo ubwabo nk'abazarendo cyangwa groupe zahuriye nk'aba FDLR barangiza bagagira gute bagakora ibyo bashaka ubona rero ko Shabo hano MV3 ubona ko yatanze umwanya mu gufata uyu mujyi wa Goma ishobora kuba itarigera ikora isaka ryimbitse gusaka mvuga no kuba yakora amapad gusaka mu mazu uko gusafisha kwinjira mu mazu ngijemo ireme imbunda zirimo uko icyo yavuze itanga amatangazo gusanga abantu bazana imbunda ariko ntazo yigeze ijya kwirebera ikindi gitangaje mu mujyi wa Goma haraho ugera avuga ati irakaritsiye iri suspect ntuyigeremo bakabikwibwirira noneho rero ibaze niba babikwibwira ubwabo bakabizi ko iyo karitsiye suspect ubwabyo ni ikibazo gikomeye cyane kuko ntekiza ko mu buryo twizeye mu Betrua ngira ngo ino Goma igiye kuba kasamutwe kurenza uko twayitekerezaga yego igiye kuba kasamutwe kurenza Betrua kubera ko ikiri rucuro nibaza ko itigeze ihura nibazo nk'ibyo ubona mu mujyi wa Goma cyangwa se muri Bunagana ariko umujyi wa Goma ni munini erega kuvuga ko ari munini MV turafasha umujyi ihuza kungana kuko muri script kireka niba muri script yabo muri script yabo bitari birimo ko umujyi wa Goma uzafatwa ariko niba baraplaninga ko bagomba kurwana intambara bakagenda bakagera mu mujyi wa Goma nibaza ko nta bunini bw'uyu mujyi buhari ahubwo ikintu nibaza
buriya ubucengezi twabonye nko mu Rwanda intambara zabaga muri nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi no gusoza urugamba rwo gukora igihugu, twabonaga ugasanga abacengezi bari mu ntara, mu misozi, mu byaro, ariko umujyi wari umujyi urinzwe ku buryo ndetse n'ibyaro bimwe na bimwe imijyi imwe yabaga irinzwe, usanga abacengezi icyo bazaga gusa mu nkengero z'imijyi cyangwa se bakaza mu mijyi imwe n'imwe cyangwa mu byaro byegereye imijyi. Urumva rero aho bigeze uyu munsi urabona ko nano tura mu mujyi hagati byo nyine byo ni ikibazo gikomeye cyane. Njye rero ni ibintu mbona ko tura ikintu mbona challenge ifite hano no kuba itarasafisha uyu mujyi, kuba itarawusafisha, kuba itarakora amahanuza amasaka, kuyacakaza, gukora ntuza gupekuwa cyangwa amagani niko ngo condemn search, kuba itarabikora ibyo bintu inzu ku yindi. Niba bigeze aho FDLR ziza zikaza gutera hoteli, ni ibintu ubona ko biteye ubwoba cyane, biteye ubwoba ko ndibaza niba FDLR tinyuka ikaza kuri moto ikaza kurasa aho MV3 kambitse, umuturage urumva bizagenda gute? Bivuze ko hano hantu MV3 birayisa imbaraga zikomeye cyane, niba itazikoresheje bizayigora ko ikintu cya mbere imbaraga izakoresha muri zo zayigarura abaturage, uko uyu munsi FDLR ishobora no kuzigabira abaturage ko mwatubonye, murabona ko tuza mu mujyi tukawutemberamo uko dushaka. Iramutse bwi muturage twebwe dushobora kuzana tukakurasa, niba uyu munsi baza bakata ku muntu bakamutema bakarasa umuntu, niyo barasa abamotari, urumva ni ikibazo gikomeye cyane. Rero hari igikorwa cyo gusaka inzu ku yindi na quartier ku yindi. Hari umuntu naganiriye nawe ubwo ubu tuvugana mvuye Seserika, hahandi barasiye ya sitasiyo twabonye kwa kundi bashaka gutwika abaturage. Seserika urumva ni agace gafatanye na Rusayu buyireba gutyo ruguru, kuko ava Rusayu centre Seserika ni handi, ubundi Seserika ni umusozi, icya gisozi wa musozi uri hakurya. Noneho aho ngaho munsi y'uwo musozi harimo centre, iyo centre rero irimo amasitasiyo abiri ateganye, hari imwe ya peteroli n'iya mazutu gutyo. Ni ukuvuga ngo aho ngaho abo FDLR ziva Rusayu niho M23 yamenye kuri iyo centre irimo, ni nayo centre yangiritse cyane, urebye amabombe yahagaga. M23 ipusa FDLR zizamuka gato ziva muri kaburimbo zijya ruguru y'umuhanda, niho yaje ishinga za mbunda zayo kuri iyo sitasiyo zirasa hejuru muri Rusayu. Ariko na FDLR ikarasimanura, niyo mpamvu iyo sitasiyo yangiritse cyane, yari igiye no guturika, kuko nahageze bari kongera gusubizaho amapave n'amakaro kugira ngo nibura ibe yakongera gukora. Ni ukuvuga ngo iyo quartier nabwiye umuntu ngo ngiye, yarambwira ati yewe ta quartier nimbi, quartier Seserika nimbi, nuko narindi kumwe nyine. Ariko ikintu cyanangaje Goma buriya cyagiye tujya hirya za Sake, niho nabonye ho Goma nini cyane. None ikindi usije no kubunini bava ngo Mogoma. None se uzi ko kuva Goma mu mujyi uza Seserika ari 5,000 kuri moto? Oya, ukuntu bakabya ngo Mogoma nambaga ko Mogoma ukajya na gasozi kantu gato, ariko wareba cya Seserika kuko ni igisozi kinini cyane. Seserika niyo nini kuri Goma, kuri Mogoma. So rero jewe mbona ko MV3 ntabwo ikwiye ubundi guterwa, ariko kuba kandi ibaze ko MV3 idafite defense kuri Seserika, kandi FARDC yari hafite ikibazo. Iyi bintu ni imbere ngenda kura, urumva ni ukuvuga ngo M23 ntifite defense kuri uyu musozi bita Bushwaga, kandi hari indake za FARDC yari hafite defense, ari imisozi ubona yari point strategique, ubona yinjira mu mujyi wa Goma. Ubundi M23 yakakwiye ko ifite ubundi ni ukuvuga ngo iriya misozi yose FARDC yari igenzeho, M23 yagakwiye kubishyiraho abantu bake, ariko nabo bakaba bahari. Nkuko yagiye niba rwa rugo rwa generale ndabigashyiramo umuyobozi warwo, niba hari kuri guverineri akaba ari hari, aho guverineri baga akaba ari hari, niba ari aho abapolisi babaga bakuru n'ababo bakaba ariho bari. Ni ukuvuga rero nuko defense zigenze, oya ntabwo yakora simira nk'ibyabo, kuko ikoze simira yabigiye kwitanga, kuko umuntu yazaje gushaka guverineri kandi mpaka ariho yaraye. Ibyo byo kugira aho baba byo nibitageza, ahubwo mvuga icyo mvuga nge ni place strategique. Niba SSR kirebana na Rusayo ruguru,
kuba M23 yashinga defense icunze SSR kiriya kibaya cyose igacunga n'iyo rusayo byayifasha, ariko niba FDLR imanuka ruguru hejuru rusayo ikaza ikajya hasi muri centre ikajya kurasa abaturage, uwo ukazamuje kurwana muri centre y'abaturage cyangwa ugiye kubarasa kuri ntuza, ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko urumva ufite defense kuri SSR ufite n'imbundu hashi niyo washyira 12 yonyine erega na machine gun nayo n'imbunda y'umusada, ariko aya nuko nzi ko 12 bose bayitinya kubi n'abazari no barabimva bakakwereka munsi y'ikirenge. urumva kuza rero abaturage baratwaganiye bambwiraga ngo n'ubu harimo batarava munsi y'igitanda kubera imbunda zaturikiye hariya, harimo abaturage batarava munsi y'igitanda kubera imbunda zaturikiye hariya. Ati no mu ntambara ya Goma ntabwo twese twumva imbunda zimeze kuriya. Ati FDLR na Wazalendo bari kwabanaje ikaza. Abantu bumvishe imbunda mu ntambara yo gubohora Goma ni abantu baha mu bice bya Bushwaga, ibi bice bya Birere, Airport, muri Virunga haraho byari hatari, za Gihisi n'ahangaha za Kibati haraho bari hatari. Ngo rero urumva Igoma hari agace na M23 itapfa kugeramo. Yego icyo nzi nuko ari agace ushaka kujyamo, uwo wabaza umuntu avuga ati kari agace ntujyeyo, ati bigusaba kugenda ujyanye n'umusirikare kandi babizi. Yego urumva rero abaturage n'abaturage bahariya, iyo umuntu twe turi kumwambiraga ngo usiseme mengi ntuvuge byinshi, hata usiseme na kubazalendo. Ati ntuvuge kubazalendo kuko uvuze n'abazalendo barababara aho ngo banakurasa aho usiserika. Yewe ni urumva kandi iyo Goma n'ubundi ukabona rwose ni ikibazo. Reka iyi Goma rero ibintu byaye ibiberamo nagashya. Igihe umuntu yanyibwire ngo abamotari nibo batakaye mu 23, ni ukuvuga ngo abamotari ba Goma niyo menace ya mbere bafite. Namajesi muzabikemura gute? Abamotari bari muri Goma n'uruhumbira jana n'uruvunge n'uburo buhuye. Ntabwo bazi nibazi. Noneho ngo abangaba nyine za FDLR n'ubundi mu bintu bya logistique ziberaga nyine kuri moto n'ubutasi bwose kugira bwabo bukoresha abamotari na FDLR nyinshi twara moto. Ibaze ko iri joro Rompwe Senyerisi uzamuka ruguru kuri hoteli bita Ibiza. Senyerisi hajyego ni niriya uburenze BDG ya indi hari twagihora hari uva BDG ukajya Senyerisi ukajya Cugutu ugahita ugenda ujya za ntuza za Instigo ukomeza no kuri Derby. Niyo baje barasiraho M23 baje bayikataho, baje barasiraho ngaho, bamaze kurasiraho ngaho M23 ishiduka n'ubundi bamaze kwinjirana kuri hoteli irarwana nabo barwanira kuri hoteli. Dakorahiye urumva iyo hoteli ibamo abapolisi ba M23 ariko hakabamo n'abasirikare. Ngiye nabaje se bari baje kwataka abapolisi gusa, kiye kuvana umuntu arambwiye ngo turabana. Nirumva ikintu gihari hariya shaba ubundi M23 ikukora isaka ubundi bava mubwire mbese igihe warevuga isaka mbona abantu bavuga ngo tuyigira inama ngese ngo ntizi ibyikora twebwe tuvuga kwanza ubu nituvugira M23 turi kuvugira abaturage. Icyambere cyo kuko nayo ubwayo cyo nayo ubwayo igame twikoze neza abaturage kuyikunda nako kwigarura imitima yabo. Icyambere hari uburyo yakoramo. Nk'ubu abamotari bose baba FDLR bari mu mujyi wa Goma, akazi karakomeje. Abazanye batwaraga moto bose karakomeje. N'aba FDLR sanga bagiye gutwara moto. Nifate nge nk'ubundi bahita bane umumotari wese wo mu mujyi wa Goma agomba kuza kwiyandikisha agahabwa icyangombwa kimwemerera gutwara iki moto mu mujyi wa Goma. Ahubwo hari ikindi kintu namenye ngo M23 yatanze ultimatum izarangirana n'ukwezi kwa 5. Yikize ko umuntu wese ufite imbunda mu mujyi wa Goma azaba yayizanye. Ahubwo hari birashoboka ariko ni kera cyane. Nazo binginga mu biki umuntu ufite imbunda nta neza yibitsemo irabizi ko mu mujyi wa Goma harimo imbunda yababwa igihe gitwa ati muzane imbunda. Ngewe ikintu nakora je mbaye reka nigireyo nabwira abamotari habwa ngo
ibyangombwa M21 ikora ibyangombwa birimo trike zizwi n'abantu bake cyane. Ivuga ati umumotari wese kugira ngo atware moto mu mujyi wa Goma arasabwa kuza kwiyandikisha, kandi uzarenza icyumweru atarabona icyo cyangombwa bagashyiraho amasite menshi. Uzana iki cyumweru bashaka abantu bakora design y'utwangombwa twabo badashobora gupiratara utuntu bakoresha kandi ntibabimenye. Bemerera bivuga ati icyangombwa umumotari akigure uko nabona byose n'amafaranga. N'urugero bavuga ati icyangombwa umumotari wese utwara moto agomba kuba afite iki cyangombwa. 20,000 francs nashaka bakire kuri 20,000 francs. Kugira permis ni kimwe no kugira moto ni iki. Oya hari ibya permis ntago ari ngombwa nuko ubuzi gutwara moto. Ntacyo reka tubaye kugira permis ni kimwe, kugira moto ni iki. Kandi nabwo nasanga udafite permis hagufunga. Nasanga udafite permis hagufunga, nasanga udafite cyangwa hagufunga. Hangahe cyambere ni ukuvuga Igoma ibyo wivunika. Igoma kuntu biteye umuntu wese ufite uzi gutwara moto arayigura agatwara, kandi no kuri plaque kandika izina rye. Umva shwabo icyo nakora cyambere ngiye nabangiye gucayura izi Wazalendo na FDL bihishe mu motari, hanyuma mu taxi zitwara abagenzi nabo ubwo kwabuze umuntu ufata transport muri M23 nkuko Dodo yabigenje. Kuko Dodo yarwanye nacyo kandi ubona ko cyagiye ku murongo. Ndabona bavuga ngo gutwara taxi, gutwara abagenzi mu mujyi ugomba kufite icyangombwa twe tuguha. M23 nifata umujyi wa Goma nk'umujyi uri muri area y'intambara, uri muri ntuzamu iri mu gice kirimo intambara. Ahubwo ngiye nashyiraho nka lockdown hubwo. Oya lockdown ntacyo yakemura. Uko na lockdown FARDC yashyizeho ko nta kigeze cyemura. M23 ntiyabuze kubinjirana, ntiyabuze gukora infiltration. Negaba nabo babizi. Nta lockdown ikenda, ahubwo ni kintu nari navuga ngo buri muntu wese abukwiyandikishano, kandi kuko ubuse uko mbe turabura application n'urugero application kwera uhabuze konzi ko harimo aba IT benshi bazi bakora ka application mu polisi. Igwisoko se igwisoko ntakabahimbira da nta ubusina umutwumva nawe bibirwa. Ariko ikintu ushaka kuvuga ni iki, bashaka application bavuga bataka kantu kabaye nka database. Bavuga bati mu motari nagera ku mupolisi azagomba kuba afite iyo database muri telefone yiwe. Umupolisi navanga izina rya akora sare ku byangombwa cyangwa kiwe afite are kuri perime ye bandike umuntu uje kwiyandikisha, bandike perime yiwe, nimero ya perime, bandike n'icyangombwa bazabize. Bajye akora search muri application avuga ati arebe koko n'ibizina riryo. Baganye ikintu cy'ubunebwe. Hano yo mu mutekano nta bunebwe buzamo. Nasanga ari byo sawa, nasanga atari byo mugete gihara ku ruhande bagenda bamukorera iperereza. Uzareko abayifudere itazabatoragura. System electoral system ikemura ibintu byose. Iyo system ikiyeho uzarebura no muri ko kugira ngo ucuruzwe ibyo bintu system biko impamvu batagira ibintu bya system nuko ruswa ntago ubona ko bayirya. Naganiriye n'umumotari ndavuga ati se ariko no Muzalendo namaje se iyi abasoda benye bari kuya kubagomba umuntu ababona namunagane tisiye tu numva nta kintu ashaka kubivugaho. Muzi ati se mwari mubanye gute na Wazalendo? Ndakona shida si na Wazalendo. We nta yarafite shida. Urumva nyine mita numva nyine nahise numva gize, ariko nuko nari ibyo bintu byo ngira ngo bibaje kenshi bakubwira uko babanye bakina M23. Nibaza ko byo tutanabitindaho cyane, ahubwo ikintu dushaka kureba umutekano muke uvugwa mu mujyi wa Goma. Usibye ndako batari gutwika abantu bakaba batari kurya abantu. Ruguru ejo ntago batwitsa abantu batatu. Ni nicyo nshaka kuvuga. Iyo M23 igenzuye igashyira ku ntara ikagosora cyangwa n'abandi bantu bashobora kubona itandukaniro rya ntuza ya Wazalendo faze yawo na M23. Kuko icyo ndiye ndi kuvuga ni iki, bakubwira ko mu bice byinshi by'icyaro byinshi bo bafite umutekano, aho Wazalendo zitari nta kibazo bafite. Nkibaza mu mujyi wa Goma niba uyu munsi none umuntu ashaka kuza mu mujyi wa Goma yikandajya avuga ati Muzalendo aranyica, cyangwa niba abaturage barara mu mujyi wa Goma bavuga bati nanjye ejo bundi barangeraho, cyaba ari ikibazo. Nk'ubu hari abantu bavuga ko bahungiye za Kigali bikibere kigaba ati nzagaruka mu mujyi wa Goma. Hari n'umuntu nzi rwose twajyaga tuvugana Goma yigiriye za Nairobi. Ya benshi bamwe baragiye. So icyo nshaka kuvuga jewe nshaka kwibaza M23
hari uburyo handoringa umutekano cyane cyane yite kuri aba bamotari. Icyo ni kimwe. Ikindi, ishake system yari yose ishoboka kubafasha yatuma babasha kumonitoringa abamotari n'abantu bakora transport. Kubera iki? Nkuko navuze ngo Everton nayo ubwayo ishobora gushyira aba forces zayo intelligence muri uyu mujyi zigakora ikimotari. Niba tuvuge mu mujyi wa Goma harimo abamotari 50,000, nayo nishyire mu 20,000 cyangwa 25 bya intelligence bikora buri munsi, bose bajye bahuriza amakuru. Yego, abo ngabo bazajya batwara amamoto bajye bareba bavuga ati ariko uyu muntu ninde, bamenye. Ibyo biroroshye. Ariko babajije uko u Rwanda rwabikoze, uko rwahanduriza abacengezi, uko rwagiye rukora izo system. Si ibintu byoroshye. Ngiye mbona ko bitabaye ibyo, badakoze uko gusacinga, badakoze iyo saka, biragoye ko umutekano abantu bazajya bagumya batemwe, abantu bibwe, abantu baraswe. Everton bwayo bazajya baza kwirasaho, itakaza abasirikare cyangwa se usanga itakaza abasirikare ku isasu naguriro bano. Yes, isiye ni tabana batakaza agira ari guhangana nabo, kandi nta mpamvu nimwe. Kumva rero ko iri guhangana Wazalendo kandi mu by'ukuri byitwa ko umujyi urimo amahoro, urimo n'umutekano, nabyo ni ikibazo gikomeye cyane. Birababaje kuba Wazalendo bagezeho kuza kwataka M23 kuri hoteli. Icyo kintu nacyumva ko bataka abaturage. Ko bataka abaturage. Oya, abaturage wabataka, ariko kuza ukataka umuntu uzi ko ari buguha umuriro kandi uzi ko akurusha. Oya Shabo, jewe umuntu mbabaje n'umuturage. Abasirikare nibe nabo bafite imbunda bazi kwirwana, umuturage ararwana nabo. Nkuriya mugabo bare batemaguye imihoro ku maguru, hehe, mu mutwe, mu mavi. Yego, nkuriya se ko yarafite imbunda, yaza ko afite bayabarashe yarwanya. Abasirikare nibura n'abapolisi bafite imbunda, babasha kurasa FDL bakazirukana cyangwa bakanazica zigasubirayo. None umuturage we baza bakinjira mu nzu we, urumva bagomba kuba gute? Umuturage ni uteye mu Shabo. Hagomba n'abasirikare bafite ikibazo. Ahubwo ikindi kintu nibaza, turabura aba bayataka ntibazagira igihe bakataka n'abayobozi bayo. Ibyo byose kwiye kubireba, ariko hari uburyo bukwiye kubaho isaka, ikwiye gusaka rwose ngo ntiranabikora uri muntu numvise mu tonda bivuga ntago irigera isaka. Hariya za ntuze ngo yasatse maze kwatakwa nyine. Hariya za seseri kariko yasatse igihe gitoya, ikimara kwatakwa ubwo mu gitondo nyine bagikuramo imirambo ngo yatangiye kwinjira mu mazu. Urumva n'ibintu bisanzwe mu rugamba, ahantu habera intambara barabikora, basaka umwanzi nyine bakora ibyo ngibyo. Ariko ndavuga nk'ari amahoro, ushobora gusanga hafi za hoteli Serena, za hoteli nuza bahita gute ya hoteli Linda, izo no hoteli za bahita gute ni Husi, ni ari hoteli bamwe hano, zose zirimo hano, harimo ahantu hatabitse imbunda, wasanga ari n'abatabyifa, hari ibifaru biri mu bipangu biri mu mazu, bashobora kugisura kikakurasira abasirikare cyangwa kikarasa abayobozi. So mbe turi kuye kuba hoseriye bakore operation, ni bango ni umuntu ushinzwe operation wa M23 n'umuntu ushinzwe intelligence wabo, nibakore bareke kuryama. Umuntu ushinzwe operation none subwo aramenya abamotari meki, abamotari bari muri mujyi urabazi ni benshi. Nagwaye igitekerezo yo umuntu twiganiriye arambwira ngo menace dusigaranye wenda ibindi byose twarwana nabo, ariko ukuntu turi buze guhandaringa abamotari, atabamotari ni FDL ni ba Wazalendo. Nabikubwiye ngo barahagarika moto, je ndi kumva bavuze ngo bagashyiraho igihe ngo barahagarika moto. None se ninde uyoboye umugezi? Si ba uyoboye, bashyiraho guideline, bashyiraho imirongo ngenderwaho moto zikwiye kubazana n'umuntu wese ukora muri transport. Nose ubwo butese kuvuga ngo ngo barahagarika moto, nose moto ko ziza kuba rasase, ko ziri kurasa abaturage, baramara ko ibintu bakayipakira ku moto bakirukanka. Ntago mbona nge ari impamvu nimwe yatuma batazikora search, bakore search, bakore isaka, bashyiraho guideline, umuntu utari buzubahirize bagire gute, bamufate bamukekemo enemy. Niba gufatira umotari nta cyangwa ufite udafite perimi, udafite iki bagufatira bareke imikino yeri barimo n'intambara, kuko niba mve turi kiri muri quartier zibamo imbunda, abaturage gifite imbunda, iri muri flow, urumva iri mu rugamba. Niba hari abaturage bahishe ba FARDC n'abazalendo n'aba FDL mu mazu, imenyege iri muri area y'urugamba, nta mikino ikwiye kuzamo rero. Sibyo ntayo rwose, no bari cyo nabivuga gusa bibabaje cyane.
ku bantu bifuza kujyana n'igihe Samsung 250 ibafitiye accessories ziborohereza ubuzima kandi za original hari nka speakers zirimo JBL Boombox gatatu, JBL Boombox gatatu Wi-Fi, wireless party speaker, lanes, speaker yoroshye kugendanwa izana na microphone zayo n'izindi. Hari nka diffuser igufasha guhumuza aho uri, routers zirimo battery ku buryo uhorana internet n'igihe umuriro w'amashanyarazi wagiye, projectors zigezweho, kamera z'umutekano zireba impande zose zikamenya ko umuntu ayegereye igatanga ijwi n'utundi dushya twinshi. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 cyangwa se ugasura imbuga nkoranyambaga zacu zose ni Samsung 250 Rwanda. Ahantu bita Mutaho, hari Mutaho Kaya, hari Mutaho Rusayu, za Gitsimba na za Nditi n'icyo kirunga cyose. Ngo Makenga atanze itegeko ngo bakirase n'igishake kiruke ku manywa. Ngo yatanze itegeko? Birumvikana Makenga bivuze byakunda, ariko nanyarutse kabisa bikore vuba kuko kuko mbona nta cyizere ugifite bijyanye no gusobanura ibintu. Ndagifite shwabo, ngerega mbabazwa n'abaturage kuko niba naravugaga narasakuzaga mvuga nti mutabara abaturage bo mu mujyi wa Goma, wagira muri ukabona birakozwe, imusaba watabariza ko bari bo bari ku cyuma, bari ku cyokezo, bari ku gisu. Birababaje bro, birababaje. Ja, ubwo afande yabivuze birakorwa. Numvishe ngo namutaba barimo barasukura, mutaba ni mu ndere FDL mu nkambi zabo, ariko wa mugani wabo icyo bakwiye gukora nuko mbona basuke amabombe nayo ishoboka bayasuke, ariko nanone FDL mbi cyane niziri mu mujyi hagati uko nizo ziya gute zikurikirana activities za Mvetura za buri munsi, nizo ziza kureba umuturage bavuga na Mvetura, nizo zireba buri wese. Ziriya ziragwiga ko zikora, zirareba zigati shwabaye twamanya aho berana buri ngoma, maze n'abantu bataje kugirwa bati buri ngoma ariko kugenda asuzanya n'abaturage kuko ari gihe azagenda bakamurasa kubera ari inshuti y'abantu. Nanone ibyo nabyo harimo ikibazo, ariko biteye n'inkeke biranababaje. Ni intsinzi kuri Kinshasa, ubona ko babyina nyine na za raporo basohora za buri munsi ati twarabivuze ko aba bantu n'ubundi urumva ko na raporo batanga bamuyaya haba bakayikwamba bijyanye nyine abajama ntibari mu mujyi, ari kuvuga ngo uko Mvetura yabakizaga yakizinga ntuza ivuga ko umutekano mu mujyi wa Goma ari umutekano n'abaturage ije kubabohora, nabo ubu ngubu barimo barayakizinga. Uko urumva abantu bose bari gupfa, leta ya Kongo ibifite dosiye hatuye ahangaha za Kirijiwe, za Gihisi, za Buhene, Majengo, kandi barabikorera muri intelligence. Hari igikorwa nyine abaturage b'ibitamba bakavuga bati rero kugira ngo leta ikavuga kugira ngo twebwe tugumye tukadusebye natwe Mvetura gushaka ibivuga yose by'ibiza rero n'ibFD bikagenda bikica abaturage, bakavuga ati Mvetura nisha abaturage. Nuvuga ngo Mvetura amabi ya leta, amabi ya wazarendo, amabi ya FDL Mvetura niri kujya gute ni kuyaryozwa. So bivuze ngo Mvetura ikwiye kujya gute, ikwiye gukora iyo bwabaga igakiza abaturage kuko niba afande yabivuze ko n'umuntu abizi ko arimo basukura nibikorwa ariko cyane basukura mu gihugu. Umuntu ajya ujyamo atareba ndakibaguza kujyamo, wowe ntugenda wambaye agapfukamunwa wese n'ukugenda uvuga uti baramutse bamenye no yarakurasa. Uzi ko hari mu FDL ashaka kuzagenda kurasa, ninde wajya kumutangira se? Bajya kugira gute yagiye uwo ni karisi yaze. So ni ibintu bitoroshye giye rwose kujya binsigaye nagira ubwoba cyane, uvuga uti hano hana abantu barakuza ushaka kujya bakagukandagira rwose. Bukavu muri gihe ntago najyayo, cyo kuza uvira ivuyemo ntajyayo, ariko Kansayo ubu wasubirayo. Kansayo ntagiye mpagara mu baturage nayo ko nzi ko nasangayo force z'abantu. Kansayo numva ni mu kigo cya sirikare bajyayo nta kibitwaye bakwakira, ariko kuvuga ngo ugiye kujya mu mujyi wa Bukavu tembere mu mujyi wa Bukavu ho ni ibindi muzarendo yakwirenza. Yo umuntu yarambwiye ngo ndi gupakurura amafi yumye atariko ibikarana amagambo bifite ndi kubona ngiye kuzisiga hasi.
cyane i Bukavu. bariya ni hatari gusa baratekanye. Ibivugwa byose bivugirwa mu byumba, mu mazu, bivugirwa mu tubari, ariko urumva bize gute ntibigaragaza byose baragambana kuri leta. Ariko none andi mahirwe ahari muri Sud Kivu, abazarendo bafitanye ibibazo na leta, niyo mahirwe. Ariko bije nta minsi 3 bimaze, yego nk'amafaranga yabo yarariwe. Nabyo turaza kubigarukaho, ahubwo wenda twibaze kuba iki kirunga uyu musozi wo mu nkengero za Goma, navuga ko icyumweru cyuzuye turi kwa kabiri batangiye kugisheringa n'ubundi kwa kabiri bw'imirwano yari itangiye. FDL rirarakara kwa gatandatu iza kuza kumena uyu mujyi nayo yarakaye, ntago yabikoze ko yarakaye. Ni operation yapanze ubwo ideri gihari shwabo. Abakurikirana hafi ibintu baravuga ngo baravuga ko abayobozi ba SADC muri bagiye Tanzania ku itariki 11 bari no gupanga operation yakozwe ejo bundi. Sasa iyi operation imaze gupfuba, icyo bakoze ni iki? Nuko bahise batangaza itangazo y'uko SADC igomba kujya gute, bahise bitangaza ko SADC igomba kujya gute, igomba gutaha. Ndetse amakuru ari nuko SADC igomba gutaha inyuze izanyura mu Rwanda na Rusumo no muri Tanzania. Bavuga ko izagenda ijya muri Tanzania. Nawe ushobora kwibaza igiye muri Tanzania gukora iki? Igiye gukora ikindi kigo bigiye kugenda gute? Niho igiye gupangira urugamba, niho izava ijya i Burundi. Umva hano harimo navuga ikintu wibaza pe. Ariko ukibaza ibi bya bifaru byayo bya bindi byacitse kuri ya masasu cyangwa bitatwitswe, turabifotora bibutabuta ahangaha muri Gasutamo. Shana banza batazabitwara, bazagenda umusirikare se ntabyo bazatwara. Nubundi hari imbunda zimwe batari buzatware. Batubwira ko ari za FDL ariko ni za SADC. Biravuga ngo nimbuna ngo FARDC ngo na SADC ngo zibitse muri imbunda za FARDC na FDL zibitse muri SADC. Wapi? Niza SADC. Bita abo ngabo kubera ikintu kugabanya cyaje babivuze mu rwego kugabanya tension y'abaturage mu mira bihugu. Sebyo. Ibyo urumva rero nicyo kintu cya mbere bakoze babasha gukora. Ariko mu by'ukuri izi ngabo zigiye gutaha, zigiye Tanzania zigiye gukora iki? Ubu niho giye kugabanira, bamwe bazamuke Malawi, abandi bagumi wabo, abandi bagenane South Africa. Si cyo bivuze se? Hari n'abako bashobora kuba bagiye Burundi, hari n'abako bashobora kuba bagiye heso, nta uzi. Amahirwe menshi ni Burundi kuko bakubwira ko ngo indege z'intambara za South Africa ngo ziparitse kuri Melchior Ndadaye. Tugira ngo uriya SADC nuza South Africa indege nyinshi cyane, bavuga ko isigaye indege enye gusa nzima zizo zapfuye kuko akisikaye cyabo kimaze ikindi kidagira gute kitabyitaho kitarwana. Ibikoresho bimwe byagiye bigumuye se birapfa. Urumva rero ubwo nabyo ni hatari rwose by'isadeke. Abantu bari kugenda bavuga uko bishakiye ati SADC yagerageje gutega mbushi M23 nayo buriya ngira itangazo rya M23 niryo ryagaragaje byinshi buriya kugira ngo bicare babwire Kanyuka ati dukobera bimeze gutya, akora ibintu bimeze gutya, nabyo barabanza bakicara imitego yose bagayibashura bakavuga ati erega buriya M23 yirukanye SADC byarangiye. Wenda abantu bari kugira ngo hari izindi negociation, ariko meki twibaze iyi SADC yanze no kugenda kayana bikora. SADC avuga ati ndakwihambiraho mpaka hari SADC se ubundi yanze kugendereza ko imetro yakora icyubungu. Tubyibaze twese SADC yanze kuko ikosa rya mbere ryabayeho. Ikosa rya mbere ryabaye kuri ryabaye kuba baravuze ngo batunze SADC bararwanaga nayo kuri fro. Mu Rwanda SADC kuri fro baraje bayitsinze imaritse bitambaro bayigumberika irekena imbunda kiragiye bari guhita bagenda binjira mu bigo byayo bavuga ati amaboko hejuru babadezaruma imbunda zose bakura muri ifaru bashorera batwara. Urumva ikintu cya nyine habayeho uburyo bwo kugura nyine nabako habayeho kura. No n'ikindi kintu nabonye twari turi mu Gakenke tubona barimo barasangira icyayi. Ikindi
nka MONUSCO yari muri operation Springbok kiriya gihe bari bamaze kwikubitira mu bambiro barashe ya ifaro bya n'abantu n'amajipe yayo iyo bahita bayitega mbuje bati ntimurenga hano ikamanika amaboko akayikura imbunda bagahita ubundi hari uburyo bimwe tubona ni ukuvuga ngo yari kubibonye n'ikimenyetso oya hari uburyo ubona ko yarangayemo yari inyeshyamba yahise ba guverinoma yuzuye hari ari inyeshyamba yo guhita ivuga iti mumanitse amaboko nka Sadek imbunda hasi chini ya urinzi bakinjira mu bigo zabo bakaziramasa cyangwa se bavuga ati MONUSCO nawe MONUSCO bahise bahakaze bajya gufata umujyi bagomba ngo FARDC ngo ijye gute ngo niyijyanire imbunda ngo FARDC ngo ijye kandi mu nshingano za MONUSCO harimo gufasha FARDC no kuyirinda no kuyifasha ku rugamba muri chapter ya 7 none se bari babyibagiwe ntako mbizi chapter ya 7 handitse igomba kurwana kujya muri offensive ikindi kandi muri mandate yayo MONUSCO igiramo ko igomba gufasha igisirikare cya Congo FARDC haba muri training n'ibintu MONUSCO ibintu ikora kuri FARDC byo ni no kuyihungiyeho ubwayo n'iri mu nshingano za MONUSCO rero nka kuriya turayamaze gufata itijya muri MONUSCO ati muzana abo bantu bavo direct ku kanya bigishyushye nuko twababwiye ngo muzane imbunda zabo n'ibintu byose mubizane hariya umuntu abagiye inama y'abakinnyi yabaroshye ikindi cyo kuvuga ngo Sadek imaze amezi angahe 2 n'igice Sadek impamvu igomba gukora operation igomba gutegura ibitero iracyafite ibikoresho byayo ifite itumanaho ryayo ishobora koraborana na Etat Major yabo muri South Africa ifite byose ishobora kuvugana n'aba muri Zimbabwe ishobora kuvugana n'aba ifite buri kimwe cyo ifite imbunda ifite amasasu ifite ibifaru ifite indege ifite drone byose why not itabikoresha nyine urumva hari uburyo ubona ko turahariya rwose ubu ngubu nzi ko Sadek ishobora kuvuga ati ntago dutaha ikababera agafu kivuga rimwe kabiziringaho pe bakajya bagumya kujya mu mikino nk'iyi ngiyi Sadek yavuga ati tugomba gutegeza indege kazi kabatwara kandi M23 nayo yibwenga igiye kubarasa n'ibyaha nabyo byaba byinshi niyo amategeko mpuzamahanga y'intambara agenga iby'intambara yayifata ko nyine abantu baravuga ngo kwinjira ngo ikabasohora nk'uko umugore avuga ngo arasohoka yararangiye kiriya gihe batsindaga nibwo yari buhita ibikora inafite ibizibiti ko barwanye batwikira ifari igize gute bari mu rugamba yari buhita ibaka yabikora nk'abacanshuro sibyo nge buriya erega ni MONUSCO ari kwisohora kuko niba barwanaga ikagera nk'ariya gasengesi indake zubatswe n'iki na bya bindi ngo for UN only not for sale none indake nibyo bizubakiye ni ibizibiti yafashije FARDC kubaka indake izana ibintu byose bitagurishwa bivuga ngo for UN only nyine yazanye ibikoresho bya UN biza kubaka indake zo gutangira biza kubaka indake zo kurwaniramo icyo gihe M23 nibwo yari gukora icyo bita operation attaque nibwo yari bubabwira iti mugende musohoke mu gihugu nabyerekana ifotora nk'uko ifotora oya nta nubwo agomba gufotora byari bizwi ko MONUSCO iri mu mirwano iri muri operation Springbok 3 hari byari byoroshye ko M23 yavuga ati mugende ariko ko yazanye ibintu bya diplomasi nyine ibi bigomba kurwana diplomasi paka kandi uwo murwana we diplomasi nawe yategura igitero ibi wabizana kuri baba basirikare ba Slovakia hakurya muri Sudani bisabwa urinde uvuga byose wabizana ku Rwanda ibyo tubireke izi nyeshyamba zo muri Sudani wabishyize kuri RSF yo muri Sudani y'Amajyaruguru abasirikare bacu bari mu butumwa bw'amahoro ntibakubwira intambara bahura nazo oya bishyire kuri RSF sinyeshyamba maze iminsi rwana nanuza ubu se wabizana kuri babandi bo muri Mozambique hari nabo bita ngo Sereka nta munyeshyamba wayizanaho inyeshyamba ntago sibye n'inyeshyamba M23 yabaye guverinoma itangira kubahiriza nk'ibya guverinoma nta hiragera nta n'amasezerano ifite nta bushobozi ifite bwo gukora amafaranga MONUSCO imebwe ati we tuziranye hehe muzi hehe hanyuma Sadek nayo ibiri gukora ishatse yagumye gakino no mu kiga bati tugiye gucyura ingabo zacu ko Sadek yatobye M23 uko Sadek yavuze ngo ibintu muri kuvuga ngo ni miscommunication ibyo muvuga nta makuru mufite nta makuru mubifiteho so shobora ngira ngo two kubitindaho cyane ariko bigaragara M23 ifite challenge nyinshi zo kugira ifite challenge nyinshi zituma rwose nta kishobora kugeza ahantu ishobora gutegeza gusa ibyemezo bya mpuzamahanga Sadek nishaka gusohoka izasohoka sibyo
na MONUSCO nishaka gusohoka izasohoka ni hatari kandi urumva iri muri ibi byose iri no mu makuru y'iki iri no mu ntambara hirya no hino ifite wazarendo zasaze zimeze nk'izariye Amavubi muri za Karehe muri za Uvira ifite wazarendo kuva nazo muri Masisi bavuga ko muri Masisi mazimisi hari imirwano mbese ni hatari. Ngewe hari umuntu wamamagaye wo muri Karehe ambwira ko uriya bahigi wagarukagaho ku munsi w'ejo bari kugaba ibitero hari ahantu bita hano za ntuze ahantu bita za Bushaku za Rumbishi na Heko umuriro wari umuriro nijoro ahantu bita Bushaku muri Karehe urugamba rwatangiye saa 4:40 rushira saa moye. Urumva ko rero agosha droite M23 iragabwaho ibitero wenda nubwo bitaba successful ariko aba bantu bari mu kwataka niba successful ariko biba byahageze shabo kandi igitero uko kije niba ugiye kurwana isasu rasa ntago ari ishazo uri kuraza ntago ari n'ikintu ntanuga n'ikintu watoraguye umusirikare bajyanye ntago ari icyuma bashobora kumurasa cyangwa n'abagarasa bandi so urumva ino ntambara irimo impinduka nyinshi cyane ariko ubona ko M23 uburyo yikorera diplomasi ishobora kwibona ari byo biryoheye cyangwa se mu kimwe ishobora kubitifatira ibyemezo bayifatira ibyemezo bikabigati nkuko UN ibanza kohereza abantu ba MONUSCO banza ku kintu bagiye gukora cyose babanza kohereza i New York bagafata umwa buriya igiye no kurasa banza kubigira i New York ko bagiye kurasa urumva ariko iyi ngiyi koko iri mu chapter ya 7 irakumena iyi ntago ntana yo yemereye kurasa kwitabara akurasa rwose yo nta byo kujya kubaza so urumva hari ibintu byinshi cyane bibona ko M23 ifitemo challenge nyinshi cyane ko harimo n'izubona zaje kubera decision nayo yagiye ifata sibyo ubona nyine harimo ibindi bintu shabo ukeneye umutuzo no kuruhuka muri Eden yawe ukeneye ifunguro rya mu gitondo ryuje intungamubiri breakfast The View Inn Hotel niyo yonyine yahaza ibyifuzo byawe. The View Inn Hotel ni hotel yuje urugwiro n'umutuzo bitamirijwe n'akayaga gaturuka mu kiyaga cya Kivu n'imisozi yuje ubwiza yo mu karere ka Rubavu. The View Inn Hotel bagufitiye terrasse nziza waganiriraho witegeye umujyi wa Gisenyi ndetse na Goma. Ushobora nanone kandi kuhasohokera n'inshuti zawe n'umuryango mukafatira icyo kunywa ndetse n'amafunguro atagira ukwasa yateguwe n'umutetsi w'umunyamwuga. Bagufitiye sale y'inama ndetse n'abakunzi b'ikahwa barazirikanywe. The View Inn Hotel muradusanga mu karere ka Rubavu hafi n'urusengero rwa Restoration Church. Mushobora kuduhamagara kandi kuri telefone 0788 34 35 55 07 15 17 44 7. The View Inn Hotel ni inzozi zawe zo kugufasha kwibera mu mutuzo. twari turi kuvuga kuri aba bazarendo nakubwiraga ko Kareheje urugamba rwa rumuriro ahubwo benshi banavuga ko muri Barikare mu turi shaka kuba yasubiyeyo ikibati muri Barikare abantu bita kibate harahari yego ngishaka kwageze rwose oya kibati ni hafi ya Nyabyondo imbere ya za Gashebere yego ngishaka kuba ngo yagezeyo savuga rero ko Vetura yagezeyo so muri Barikare wundi nubwo bavuga ko utigeze bayo urumva igaragara niyo yagezeyo so urugamba narwo rukomeje ava ko urugamba rukomeje guhindura isura shabo mu nkengera ahantu hose hirya no hino aho turi kurwana urugamba rukomeje guhindura sinzi niba izarasa bazarendo mpaka kugeza igihe bemeye cyangwa se izaba bigisha bagira ariko mu by'ukuri ikintu cyihutirwa mbona ikwiye gusekiriza imijyi ni ibibazo bikomeye cyane. Okay, ifite strategy imijyi nta n'umuntu wayibaka byo ntibishoboka bazarasa abaturage bazaza babibi ariko ntago mbona umujyi washaka kurasa ngo ufate byo ntibishoboka ariko bazawutesha umutwe cyego bazabatesha umutwe ariko kufata byo ntibishoboka ariko urumva byose ni ibintu bigaragaza isura yayo itari nziza. Kuko okay ifite strategy imijyi nta n'umuntu wayibaka byo ntibishoboka bazarasa abaturage bazaza babibi ariko ntago mbona umujyi washaka kurasa ngo ufate byo ntibishoboka ariko bazawutesha umutwe ariko kufata byo ntibishoboka ariko urumva byose ni ibintu bigaragaza isura yayo itari nziza.
so rero muri Karehe naho ngira ngo nabisobanuye cyane ngaragaza uburyo amakuru avuga ko muri Karehe M23 nta basirikare ifite benshi kuko ko ahantu henshi hariyo za Wazalendo hariyo za local defense hariyo Wazalendo zikabye igice kinini cyane hanyuma M23 ikagira aba local defense ariko nabo se bahagara imbere y'Umuzalendo uri discipline kubera ko bahigira discipline cyane n'abasirikare bafite discipline n'Umuzalendo bihagaze nyine. Hari umuntu nanjye wambwiye ngo bahigi ngo yababeshye ko aziyunga nabo igihe kinini. Ibya nyine urumva ngo bajya no kurasa bajya kurasa za Kavumu za Bukavu bamunyuzeho. Ntago bigeze bamurasa. Bamunyuze hano yari ibereye. Yego. Ntago defense bayirashe. None umva ibindi by'abakora ntibyabaye nk'ibya Kigingi. Kigingi nawe igihe cyose amaze aturanye na M23 babona ko ashobora kuzemera nta kibazo. Ejo bundi araza barasa. Ako se bamunyuzeho gute kweli? Nyine bamunyuzeho yari kuri defense yiwe ntibayirasa. Kwera iki ngo barafite amakuru yuko batarya inka z'abaturage bahariya ntawe yica nta hotera baramunyoye. Gakufi niwe banyuze haragenda. Colonel. Ariko urumva muri bya bice ni muri eneo za Colonel Kabundi. Kira hano Kabare na nuza na za hose ni muri ntuza za Kabundi. Ariko nako bikomeje kuba nyine iki imbere nge. Hari abazendo benshi cyane abisize imiti abatayisize abafite imbunda batazifite ni ibintu birebire biraho ngaho. Rero ubona ko intambara yahinduye isura umunsi kuri intambara yahinduye isura. Wenda amahirwe ari muri Sud Kivu nuko Wazalendo nazo ubwazo umuriro waka hagati yazo na leta. Urumva nicyo kintu gihari navuga ko kigize. Aha yego tumanuke turenge mu mujyi Bukavu ngo Abazalendo benshi ni abamayimayi benshi ijoro ryakeye ngo bazamutse ari benshi berekeza za Ruvungi ngo aho bagiye gukambika kugira ngo bajye kwataka Kamanyoro. Umuntu yamaye amakuru yambwira ati rwose nguhaye amakuru Abazalendo benshi bazamutse za Ruvungi berekeje Ruvungi bajya gutera M23 kandi ubona ko baramutse bashyizemo imbaraga y'Kamanyoro bayisubiza nayo basubirana. Kamanyoro bayipangira buri munsi akorera banane. Kamanyoro ntago bayishobora Kamanyoro ivuyemo na Bukavu yava. Ndetse Kamanyoro igoreye Hemeki. Kamanyoro go bayikuramo bafite za panzi bafite na Nyangezi kandi ntabyo bafite. Ntaho Kamanyoro bayikuramo. Panzi iri hejuru ya Kamanyoro. Panzi iri hejuru ya Kamanyoro. Panzi iri hejuru ya Kamanyoro. Za Nyantende zose ziri hejuru ya Kamanyoro. Ntago bashobora kuyikuramo. Ntibashobora nuvuga ngo Kamanyoro yo barayipangira. Nibaza impamvu Kamanyoro bayivuga nuko yegeranye n'umupaka w'u Rwanda n'u Burundi na Kongo. So kubera ko bavuga bati abarundi bayigizo access byaba ari sawa. Ko batavuga Rusizi. Ko batavuga ntuvuga nyine bafite entry bafite abarundi bafite intele. Ntago rombo na Kamanyoro bayishoboye. Nyine icyo nshaka kubwira bazarasa bazisihinga ariko kuvuga ngo imbe turangare ku mujyi wa Bukavu ngare kuragoma byo ntibishoboka. Ariko bazagunya babaderanje. Ariko iki kintu cya mbere ufunguzo rwa mbere kuzirika Abazalendo no kugabanya menace yabo no kubirukana muri Uvira bakayivamo. Abazalendo ni bakubitwa muri Uvira ntago imbe tuzabe gifite ikibazo. Gusa Uvira simbona ko ari bo. Uvira ishobora kuzaza ariko haracyarimo ibindi bintu byinshi. Hari abana nabonye abantu bavuga Uvira yafashwe rwose ndumirwa bya hatari. Ngo Uvira tombe. Uvira wapi? Nanjye numvisha abantu babivuga. Hapi hari n'abantu bambaje ntago rwose irafatwa. Imboni zanjye ntabwo zirabimbwira. Kuko nanjye nari mfite umuntu hadiya ndamubaza ibya Uvira namweretse iriya video si video yasirikiraga arambwira ati yarani Bukavu. Uvira ntago yafashwe biracyari. Hari ahantu ni hehe Meki yambwiye ati hari ahantu ubona kuriya uko rameze ati hari ahantu ni Bukavu. Rero ubona ko Sud Kivu Abazalendo ba Sud Kivu banze kuva kwizima. Araho imetri zakora bave kwizima. Araho n'Abazalendo bo no Kivu bose imetri maze gufata umujyi wa Goma. Bahise barangira. Bahise bacika intege baba nk'abantu bageze gute bagwe mu mazi akonje. Bakubiswe icyo bita punch. Yego. Yari noze. N'umunsi zakubita Uvira. Filimi za izinga y'Abazalendo. Kuko uwo metano ntiyahumeka idafashe Uvira. Ego byose bizashoba kandi hari amakuru ariko metano iri kongera effective zayo ikongera abasirikare. Ya makamyo se yagaragaye 20 na
iri kongera abasirikare kandi umunsi izabazana muri ibyo bice byose bazana n'iza igifaransa kizakama. Ubu ikifite uyu munsi nicyo kuba Uvira bakiyidegenjaho nayo kandi bayifitanye ibibazo baravuga ko abayobozi bariye ibihumbi 400 by'amadolari yaragenewe Wazalendo. So Wazalendo ubu ngubu bari imbiri na leta. Rero urumva ko hari uburyo ibintu byose bizagenda bikemuka buhoro buhoro. Gusa igihe twavuga ko cyo guhindura isura kw'intambara no kuba Minembwe nawe twigwana nikomeje kurasa bavuga ko yanafashe mateko z'abarundi harimo imbonera kure yarasha abarundi ejo bundi yarabangije twirwanira bakubise bya hatari bakubwira ko Uvira Wazalendo zikomeje guhigana no gucakirana wajya muri Karehe naho Wazalendo zikomeje kwiganza muri Karehe wajya muri Masisi naho nukuvuga ngo Wazalendo zikomeje kuya gute Rwanda tugomba mu bice by'imahanga gatoye n'ahandi aho hose Embe turikomeje kujya gute guhangana nabo. Ikindi gihe nukuba Embe tuvuga gute kujya muri Warikare. So bishoboka ko Warikare ishobora kuzabatonda. Nukuvuga ngo imirongo hagaragaye imirongo y'abasirikare bari mu 23 Warikare. Ubwo urumva ko nibisubiyeyo n'ubundi isubiyeyo ku yindi ncuro ya kangahe ya gatatu. Ibi byose kukitegereza ibi bintu byose kugira ngo ibanze kugira ngo ubundi ngenda ari no kugumayo kuko kuva hariya yagiye Warikare yatakaje abasirikare yongeye subiye ishobora no gutakaza abandi mu nzira kuko ni nkubwira ngo yatakaje abasirikare sinzi umubare ariko bro ntago warwana ahantu umunsi wose sino gutakaza gusa nanga abantu bapfe n'imbaraga z'umusirikare wagiyeyo yego akongera agasubirayo ziba zigize ariko mu gisirikare abasirikare babimenyereshwa bo ukumenya ko ashobora gukora wisdom igamije kukiza ubuzima bwe cyangwa wisdom igamije intsinzi ari wisdom ishobora kuzibabwa ati musubire inyuma hari imitego inini tubanze tuyitegure tugende no dufite imbaraga bakubita hari na wisdom ishobora kuziba ati twakubiswe duhunge tuzagaruka twayiteguye hari na wisdom ishobora kuzibabwira ati muvemo gusa nta ndikindi tuvugana urugero nka pressure za diplomasi z'abanyamerika n'abandi banavuga ko na Canada nayo ubungu biri muri y'induru nayo yongeye bihugu bishobora guhangana nayo Petro nkuko abirigi bari bameze. So urumva rero ni ibindi ude tuzanya tugaruka in deep ture nka Canada ifitemo izi intérêt turebe kuzuburi twe na Amerika izi intérêt zirimo eregana n'abashinwa yego n'abashinwa erega nibirebire Kongo nta muntu udashaka kuyiryaho ndugu yaho niyo mpamvu bavuga ko kwirukana aba bantu bombi bigoye cyane mbese birasaba ibintu byinshi cyane hazamo no kwihohora no kwigaragaza kuri mwiza ukabagaragara ko nta kibazo business zabo mbese aha ibintu byinshi shamba ukurebye nabi nabo bakoresha ibishoka byose bakaguhonda rero bisaba kugira ngo umukino ukine neza ukine umukino w'isasu n'umukino wa diplomasi ariko gatatu M23 ku nshuro ya gatatu nanone abantu barimo barabigarukaho niyo mahitamo yabo cyangwa se n'ubushobozi bwabo barimo baragarukaho bavuga ko Warikare yatakarije indege nubwo nyuma baje kuba Katari yo ngari yakura ruje ni atari wanga Warikare indege zabarasheho za drone yako drone yasenye ibiraro bigera muri 5 Warikare yarashe indege yarashe imodoka zigera muri 4 so urumva ukibaza niba Warikare yarababereye imberenge yaje kongera effective muri ibi bice yafashe Warikare kayirekera abo bashinwa bashaka gucukuramo ibyo birombe izabikora byose rega harimo strategy nyinshi kugira ngo Goma izahumeke n'ubucuruzi bwayo bwa Goma na Bukavu bugende Kisangani igomba kuvamo kandi ntago yakora ubu Petro ntiyakuramo Warikare gusa idakuyemo Kisangani kubera ko Warikare ititera pressure ubundi reka ubwire Kisangani zandiga Warikare indige ni imigi indege zibisirike zijye Kisangani zigaruke zijye mu bindi bihugu bituranye na hano ari kubangira kuramo Warikare gusa ntago bishoboka ko hari ubucuruzi burimo hari hagati irabinigiyemo ba nyirabwo bavuga ko bazamura ibicuruzwa byabo bijyana mu bindi bihugu akozi ko kuva mbere ya Warikare bagakwiye kubanza gukoramo Uvira bakizera ko uyu mujyi n'ubundi wa Bukavu uri sekiwa wapi Bukavu se rutagoma cyangwa ruta Warikare cyangwa ibindi bice tuzabiganira nyuma gusa Uvira yo ni nyuma shabo Uvira kandi amakuru avuga ko ngo ari soon tombe tuzarebe ariko icyo nzi nuko Kisangani na Warikare bizaviramo rimwe Kisangani na Warikare kuvuga ngo Warikare izatwara Kisangani ndabwiye ngo hari abantu bafite ibicuruzwa byo bakeneye ko bibona muteka byisanzura
gufata warikare ukayigumamo byo ntibishoboka ubwo bivuze ko M23 basuye muri warikare ijyanye abasirikare benshi cyane n'abagomba gufata Kisangani urumva ahubwo ngo urafata warikare gusa ngo babandi bose bapasinze bya bindi byo kuvuga ngo urafata ngo warikare ngo uyigumemo ngo utegereze umwaka wapi intambara regera cyakomeshwa bo intambara yacyakomeye kandi ubu nibwo twava kwitangiye kuko harimo intambara ya diplomasi hakamo intambara y'urusasu barako biragize ese ubu twasoza twanasoza tugashimira abakunzi bacu uburyo umunsi ku munsi babona notification bakaza kureba ngo noneho ba bantu bavuze iki hari abadukunda ariko abandi bavuga ngo barongeye baratuvuze iyo umuntu avuze ati uri abantu bahariya mu kirunga upfa kuvuga bakavuga ati umva arimo aratuvuga mu kirunga se FDS ariko bavuga akavuna umuheto aba n'iki kubavuga wirirwa bica abaturage ibyo byagutera intuza oya ku mugani wa Scovia niba bakora nijoro natwe tugomba gukora amanywa tugakora nk'umutima tukababera isereri ahantu hose bakatwumva yego rwose ahantu hose bakatwumva tukagira gute ariko ndi kureba iyo foto reba ino foto buri muntu arahinduka meki Sadek igiye kunyura mu Rwanda umuntu arahinduka kandi buri wese areba inyungu ze buri wese areba inyungu ze ushobora reka ngushimire dushime n'abantu badukurikiye tubabwira ngo mukomeze mutere inkunga Bwiza TV ibashe gukora neza mubigizemo uruhare ni urwanyu nyamuneka iyo muteye inkunga Bwiza TV mukoze ikintu gikomeye cyane biraduha imbaraga zo kujya gute kujya gushaka amakuru kuyabaha ikindi twabwiye turifuza kugura kamera twayiberetse muyirebe na transmitter byadufasha kujya gutumya kugeza amakuru kuko byo mu bigaragara byo akazi nibwo gatangiye habo kararangira kandi tuzakomeza kugeza amakuru yose mugenda mwifuza kuba ukuri kw'amakuru uko kumeze nta bihuha birimo ngaho nguko rero twabwiye kujya Wazalendo zitaka kwibwa amadolari 400 zikazi bifitanye ibibazo twabwiye abarundi bakubitiwe muri Minembwe twabwira Wazalendo zo muri Karehe zigize imberenge twabwira FDN nayo ikomeje kuza mu mujyi wa Goma ndetse n'uburyo M turi gusukura mu kirunga ikindi gihari nuko Masisi naho ibintu bikiri imberenge bakakubwira ko none M tushobora kwageza gute yasubiye muri Warikare ngaye guko rero uko bimeze nuko telefone 0788 55 10 0788 njyewe nari Meke Kayiranga nanjye yari Jean Paul Keshwa Boy iyi yari Bwiza TV na bwiza.com naho ku munsi w'ejo